ndashaka kukubwira ngo ibyiringiro byawe nk'umukristo mu gihe kigoye ni ngombwa. Ukeneye kugumana bya byiringiro, ukeneye kugumana kwa kwizera, ukeneye kugumana ya Mana iri mu buzima bwawe. Yesu ashimwe bene data. Hari ijambo twakomeje kuvugaho, ndashaka kongera kurisobanuraho gatoya. Igihe kigoye cy'umukristo, abantu benshi bakunda kubyibazaho, bagatekereza ko ari igihe cyo kubura icyo kurya no kwambara, igihe cyo kubura amafaranga. Ntabwo icyo ngicyo ari cyo gihe kigoye cy'umukristo. Igihe kigoye cy'umukristo ni iki? Ni igihe cy'imibereho yiwe ariko ishaka kumwambura rya zina. Niba uri mu buzima bushaka kukwambura izina ry'ubukristo, uri mu gihe kigoye cyane. Niba uri mu gihe utabasha gusenga ngo uhure n'Imana, niba uri mu gihe wumva udafite inyota yo gusenga, udafite inyota yo gushaka Imana, wumva utagikeneye gusabumitinga ubuzima bwawe ku Mana, uri mu gihe kigoye, uri mu gihe cyo kurwana, uri mu gihe cy'intambara. Ibyiringiro rero muri iki gihe nta kindi kibigufashamo, urasenga. Yesu ashimwe bene data, twongeye gushima Imana ko iduhaye umwanya mwiza wo kuganira ijambo ryayo. Reka dusenge Imana hanyuma tuganire ijambo Imana yashyize ku mutima wacu. Mwami Imana nyiri ibihe byose, Imana nyiri imbaraga n'ububasha, nyiri ubutware, nyiri ubushobozi, ndagushimiye ko wongeye kandi kuduha umwanya mwiza, amahirwe akomeye mu buzima bwacu bwo kugira ngo tube ijwi ryawe, tuvuge ubushake bwawe. Turasenze Mana, dusengeye imitima y'ubwoko bwawe idukurikiraniye hirya no hino, abakurikiye ijambo ryawe, abateze amatwi ijambo ryawe, abakeneye kumva icyo baganiriza. Dusengeye imitima yabo yose kugira ngo uyisure, uyigenderere, ufungure amatwi y'imitima yabo kugira ngo babashe kumva icyo ubaganiriza Mana, ndetse natwe turivuga tubashe kurimenyaho byisumbuyeho. Duteze amatwi, duciye bugufi kugira ngo dukoreshe ubushake bwawe, dukoreshe iby'ubutware. Ngaho rero tugirire neza, ubane natwe kandi ukomeze kuturinda kubwa Kristo umwami wacu. Amen. Turashima Imana rero ko iduhaye umwanya mwiza wo kugira ngo twongere twumve ijambo ryayo, kugira ngo twongere tuvuge ijambo ryayo. Ni iby'igiciro cyinshi cyane ibyo Imana igutekerezaho, ni iby'igiciro cyinshi cyane. Imigambi Imana ifite ku buzima bwawe ni myinshi cyane. Rero turashima Imana ko Imana itanze amahirwe yo kugira ngo ugire icyo wongera kumva, ugire icyo wongera kubaka mu buzima bwawe. Muraza kunyihanganira, ntabwo ijwi rimeze neza cyane, ariko turaza kumva message cyane kubera ko nari maze iminsi ntameze neza, ariko ndashima Imana yuko impaye imbaraga zo kugira ngo mpagarare mvuge ijambo ryayo. Rero ndatekereza ko turi bubashe uko ijwi rimeze kose, turaza gushobora kumvikana, turaza gushobora kumva message Imana ishaka ko twumva muri uyu munsi. Reka rero tudatinze dufate Bibiliya zacu dusome ijambo ry'Imana riri muri Zaburi. Zaburi ni ibice 46, duhere ku murongo waho wa 2. Haravuga ngo Imana niyo buhungiro bwacu n'imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Nicyo gituma tutazatinya naho isi yahinduka, naho imisozi yakurwa hayo ikajya imuhengeri, naho amazi yaho yahorera akibirindura, naho imisozi yatigiswa no kwihinduriza kwayo. Twongere dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ibice 17 umurongo waho wa 7. Turasoma ijambo rivuga ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. N'uwo murongo turi buganireho, hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Bene data, tugiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga ngo ibyiringiro by'umukristo mu gihe kigoye. Bibiliya irimo sample cyangwa se irimo ingero nyinshi cyane zitandukanye z'ibyiringiro tugombwa cyangwa se twebwe tugomba gutunga, tugomba gukenera, tugomba kugaragaza nk'abakristo, nk'abemeye Imana. Rero uyu munsi turaganira hejuru y'ibyiringiro by'umukristo mu buzima bugoye. Dukeneye cyane kumenya Imana
mu buzima bwacu ndetse no kugaragaza Imana mu buzima bwacu. So ibyiringiro rero ni kimwe mu myambaro igize umukristo igomba kugaragara inyuma, kubera ko ubuzima harimo ibice bibiri, hari igihe kigoye hakabaho n'ikindi gihe cyiza ku buzima bw'umuntu. So iyo rero uri mu gihe cyiza, akenshi na kenshi ntabwo ibyiringiro byawe bigaragara, kubera yuko ibintu byose biba bisa nkaho biri kwikora, ibintu byose biba bisa nkaho biri kwijyana. uba ukora ku kintu kikagenda, wavuga ikintu ukabona giciyemo, mbese uba uri mu bihe byawe byiza. So rero iyo uvuye muri bya bihe, hari ibindi bihe biza, ari byo bihe nashatse ko tuza kuganiraho, ari ibihe bigoye. So ibihe bigoye by'umukristo turaza kubiganiraho cyane, turebe twibaze impamvu dukeneye ibyiringiro. Mwene data, ndashaka kukuganiriza, ndashaka kukubwira rino jambo. Ukeneye ibyiringiro, ukeneye mu mutima wawe kugira ibyiringiro, ibyiringiro bituruka ku Uwiteka, kugira ngo ubashe guhagarara muri icyo gihe kigoye. Ndashaka kukwibutsa yuko Imana ntabwo yaguhamagariye ubusa, Imana ntabwo yakuremeye ubusa. Aho uri hose, uko umeze kose, uko uteye kose, uko ungana, Imana yakuremye igufiteho umugambi. So ntabwo rero Imana yakoze ikosa ryo kukurema itaramenya ibizagutunga, itaramenya uko uzabaho, itaramenya uko uzagenda. Niyo mpamvu nashatse kugira ngo tuganire iri jambo. Umwuka w'Imana yarinyoboye kugira ngo turiganireho ibyiringiro by'umukristo mu gihe kigoye. Tutaraganira rero kuri aya magambo tumaze gusoma muri Bibiliya, muri Zaburi ya 46 no muri iki gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ibice 17 umurongo wa 7, ndashaka kugira ngo tubanze tuganire hejuru y'aya magambo. Aya magambo avuga hejuru y'ibyiringiro. Ese ibyiringiro ni iki? Bavuze ngo ibyiringiro by'umukristo ni ngombwa yuko ubanza kumenya ibyiringiro icyo ari cyo. So rero hari ijambo risa nkaho rigiye gusa n'iryo ngiryo, ariko kandi bidasa, ariko nyamara kimwe cyuzuza ikindi. Muri absence ya kimwe, ikindi ntabwo gishobora gukora. So nirihe rero? Ni ukwizera. Abantu benshi tuzi yuko kwizera ari kimwe no kwiringira. Iyo tuvuze ibyiringiro, abantu benshi bumva ko tuvuze kwizera, ariko kwizera gutandukanye no kwiringira, kwiringira gutandukanye no kwizera. So difference rero, itandukaniro riri muri aya magambo ni irihe? Iyo tuvuze kwizera ni amaso atwereka ibyo twebwe tutareba, tukabibona nk'ibigaragara. Uko niko kwizera. Hanyuma ibyiringiro ni ya maso akwereka yuko bya bindi wabonye, bya bindi bitagaragara ufata nkaho byari bihari, noneho ugiye kubyakira. Mu yandi magambo, ibyiringiro ni amaboko yo kwizera. So iyo tumaze kwizera, hanyuma kugira ngo tugere muri bya bindi twizeye, dusaba kugira ngo tugire ibyiringiro. Ni ukuvuga ngo ibyiringiro niyo maboko yo kwizera, niyo maboko y'umukristo yo kwakira. So iyo ubuze rero ibyiringiro mu buzima bwawe, biragoye yuko ushobora kwakira igitangaza, biragoye yuko ushobora kwakira igisubizo, biragoye yuko ushobora gusenga ukamenya igihe cyawe cyo kwakira igisubizo. Niyo mpamvu rero nashatse kugira ngo tuganire hejuru y'iri jambo, ibyiringiro by'umukristo mu gihe kigoye. Dukeneye ibyiringiro bene data. Iri jambo harimo umugambi mugari cyane wo kugira ngo Imana igire ahantu igukura, igire ahantu yongera kugushyira. Birashoboka yuko ubuzima umazemo iminsi ari ubuzima bwari bukugoye. Birashoboka yuko ubuzima uri muracamo n'ubuzima bw'ingorane, n'ubuzima bw'ibibazo, ariko ndashaka kukubwira uyu munsi, Imana iri hafi yawe. Ongera wirememo ibyiringiro, ongera uhagarare, ongera ushikame, ongera usenge, umenye yuko Imana irakumva. Isengesho ryawe birashoboka yuko uyu munsi ritasubijwe, ariko riri muri stoke y'Imana. Imana irarifite mu kiganza cyayo. Igihe cyawe nikigera, Imana izagusubiza. Hanyuma babandi bakurwanyaga, babandi bakuvugaga, babandi bahora bakugenda inyuma bagushaka, Imana n'ubundi yarabaguhishe, ntago bakugezeho, ntago bangije ubugingo bwawe, ntago bangije ubuzima bwawe. Uracyarya bigakunda, uracyahumeka, uracyavuga. Niyo mpamvu rero nongeye kugaruka uno munsi nkubwira ngo ukeneye ibyiringiro mu mutima wawe. Ukeneye kandi kongera kuba ku isoko yo kugira ngo wakire imirimo y'Imana mu buzima bwawe. Yesu ashimwe.
ndaza gutanga ingero ebyiri ziza kudufasha kumenya ibi byiringiro icyo bivuga cyangwa se ibi byiringiro ibyo ari byo, kubera yuko Satani nta kindi akora, aza mu buzima bwacu yarangiza akatuvomamo ya nyota cyangwa se rya shyaka dufite, bya byiringiro biturimo, bya maboko yo kugira ngo twakire bya bindi twizeye, hanyuma akadutinyisha, akatwiyebesha, akatwereka yuko twebwe tudakwiriye kandi tudashobora kugira icyo twakira kivuye mu biganza by'Imana. Reka nkubwire iri jambo, n'ubundi wowe ntacyo wakora, n'ubundi wowe ntacyo wageraho, n'ubundi wowe ntacyo ushoboye, ariko Kristo uri muri wowe ashoboye byose. So wikora rero umurimo uwo ari wo wose ushingiye ku bushobozi bwawe. Umurimo wose ugiye gukora shingira ku bushobozi bw'Imana, shingira ku bushobozi bwa Kristo uri muri wowe. Pawulo yaravuze ngo nabambanywe na Kristo, hanyuma pfana nawe, nzukana nawe, nyamara ntabwo ari ngewe ukiriho, ahubwo ni Kristo uri muri ngewe. Means ntabwo ari Pawulo wavugaga, ahubwo ni Kristo muri Pawulo. So uyu munsi rero ntabwo ari Pawulo Imana iri kuvuga, uyu munsi Imana iri kuvuga wowe, uyu munsi Imana iri kuvuga ngewe. So ibyiringiro byawe rero nari amaboko akwemeza kwakira ya ngabire, ya mpano Imana yageneye ubuzima bwawe. Semeni haleluya. Ndashaka kugira ngo uyu munsi hagire ubugingo, hagire ubuzima, hagire umuntu wongera kandi kugarurirwa icyizere, wongera no kugarura muri we icyizere, wongere kandi utega amaboko, wongere kandi witegure kwakira. Yesu ashimwe. Ndashaka kugira ngo nongere mvuge kuri iri jambo ibyiringiro. Ndabahereza urugero. Iyo tuvuze ibyiringiro ni ibintu byumvikana cyane. Ndashaka kugira ngo mvuge kuri iri jambo. Iyo umuntu afunzwe ari muri gereza akabona letere imubwira yuko yababariwe ibyaha byo agiye kurekurwa, iyo abonye ya letere ahita agira ibyiringiro yuko agiye gusohoka, kubera yuko iwe yari arimo hariya yari afite kwizera. Hari uburyo yatekerezaga, ariko noneho abonye ikimuhesha gusohoka. Ya letere rero nibyo byiringiro bimubwira yuko afite ububasha bwo gusohoka. Semeni haleluya. Iyo usomye amakuru y'umugore witwa Sara, umugore wa Abrahamu, marayika ngo yaramusuye, hanyuma Imana iramubwira ngo nawe uzabyara. Sara yari yarataye ibyiringiro, nta maboko yo kwakira yari agifite. Arangije araseka, ariko nubwo yasetse agira kwizera muri we. Nyamara nubwo yari afite kwizera, nta byiringiro byari biri muri we. Ariko bukeye Sara arasama, amaze gusama inda ahita agira ibyiringiro by'uko agiye kwakira umwana. Mu yandi magambo, mu kwizera yabonaga yuko wa mwana azamubyara, ariko ibyiringiro bye bikamwereka yuko nta nzira ihari. So kwizera rero ni amaboko atwereka ibitagaragara tukabibona nk'ibigaragara, ariko ibyiringiro niyo ya maboko yakira bya bindi twizeye. So iyo dutakaje rero ibyiringiro, tuba dutakaje cya kintu twizeye. Iyo dutakaje ibyiringiro, dutakaza Kristo muri twebwe. Reka mbabwire, nta munsi n'umwe Kristo azareka ubuzima bwawe, nta munsi n'umwe Kristo azakurekura. Ari hafi y'ubuzima bwawe, ari hafi yawe kugira ngo ahembure umutima wawe. So ukeneye rero kugira ngo ube concentrated, ukeneye kugira ngo wowe wiyegeranye, hanyuma usenge. Muri kwa gusenga, muri ya masengesho yawe, Imana irakomeza kurema, Imana irakomeza kubaka, Imana irakomeza kuzamura ibyiringiro mu buzima bwawe. Twasomye ijambo ry'Imana hano muri Zaburi ya 46, duhera ku murongo waho wa 2. Bibiri ijambo ry'Imana yatubwiye ngo Imana ngo niyo buhungiro bwacu kandi n'imbaraga zacu. N'ubuhungiro kandi n'imbaraga zacu. Icya kabiri, ni umufasha utabura kuboneka mu byago ndetse no mu makuba. Ni ukuvuga ngo niyo tugeze muri bya bihe bigoye, muri bya bihe bikomeye, ubuhungiro bwacu dufite ni bumwe gusa, ni ukujya mu Mana. Nta yindi nzira dufite yo kwescapinga, nta handi dufite yo gukwepera. Dufite guhagarara mu Mana gusa, kubera ko ariyo buhungiro bwacu. Ijambo rya kabiri ni imbaraga zacu. So twebwe nta mbaraga dufite zo kugira ngo twikure mu bihe bigoye, twikure mu bihe bitunanije, nta mbaraga dufite. Ariko rero uturimo afite imbaraga, niwe buhungiro kandi niwe mbaraga zacu. Semeni haleluya. Ni imbaraga zawe, ni imbaraga zanjye, niwe buhungiro bwanjye, niwe buhungiro bwawe. None se turatinyishwa n'iki? Ese imiraba nigera ku buzima bwawe,
ese ibibazo nibigera ku buzima bwawe, nugera mu gihe cyangirente, nugera mu gihe cyo kwibaza ndakora iki, ndavuga iki, ndajya hehe, ndarara hehe, reka nkubwire ngo ubuhungiro bwawe ufite n'Imana, ni muri Kristo. Niwe mbaraga zawe, niwe gakiza kawe, niwe uboneramo amahoro no gukiranuka, niwe uboneramo ibyo ukeneye byose. So Bibiliya rero yatubwiye ngo Uwiteka Imana niyo buhungiro bwanjye, niyo mbaraga zanjye, ni umufasha utabura kuboneka mu byago ndetse no mu makuba, nicyo gituma tutazatinya. Reka mbabwire, ntabwo gushira amanga kwacu gushingiye ku bumenyi dufite, ntabwo gushira amanga kwacu gushingiye ku miryango ikomeye dufite, dukomokamo imiryango ikomeye twavutsemo. Oya, gushira amanga kwacu gushingiye gusa kuko tuzi yuko ubuhungiro bwacu ari Imana, kuko tuzi yuko ari zo mbaraga zacu, kuko tuzi yuko ari we mufasha utabura kuboneka mu byago ndetse no mu makuba, kubera ko tuzi yuko ari hafi y'ubuzima bwacu. Rero ntabwo tuzatinya naho isi yahinduka, naho ibihe byaguhindukana, naho inshuti zagushiraho. Yobu, umugabo witwa Yobu, yari afite inshuti nyinshi cyane kubera ko yari atunze, yari afite imitungo, yari afite abana, yari afite intama, yari afite inka, yari afite imitungo myinshi cyane. Arangije agira inshuti ziraza, zimwe zikurikiye ibyo yari atunze, ariko abantu benshi ntago umutima wari umukunze kubera ko bari bafite urukundo. Hanyuma Yobu amaze kugeragezwa na Satani kubera ko yari yarizeye Imana, hanyuma agira muri we na bya byiringiro byo kugira ngo yakire iby'Imana ikomeza kumuzanira. Reka mbabwire ngo gutakaza ibyiringiro akenshi na kenshi biva mu kwizera yuko Imana idashobora kukureka ngo ugere muri bya bihe bigoye. Oya, ndashaka kukubwira ngo Imana yemera yuko bya bihe bikugeraho, bya bihe bigoye bisohora ku buzima bwawe, kugira ngo bya byiringiro byawe bibashe kuguhesha na ya migisha. Kuko umugisha ntabwo uturuka mu cyiza gusa, oya, umugisha uturuka mu guhagarara neza mu bibazo urimo, mu ntambara urimo. Hari umugisha muri ibyo bibazo byawe, muri ibyo bihe bigoye harimo umugisha. Ndashaka kukubwira ngo ntutinye, ntukurwe umutima n'ibyo uri kureba, ntukurwe umutima n'aho uhagaze, ntukurwe umutima na situwasiyo ubona zikuzengurutse. Imana iri iruhande rwawe. So ijambo ry'Imana riravuga mu Migani ngo nkunda abankunda kandi abashakana umwete bazambona. Bibiliya, ijambo ry'Imana iravuga ngo njyewe abankunda nibo nkunda kandi abanshakashaka bazambona. Mu yandi magambo, we need the replay. Dukeneye natwe gusubiza Imana. Niba Imana yaradukunze, natwe ariko dukeneye kuyikunda. So how will God, Imana ni gute izabona yuko twebwe tuyikunda? Izabibonera muri situation, izabibonera mu buzima turimo. Hanyuma ubuzima turimo twebwe twita ko bugoye, ni ubuzima bwo kugaragaza Imana. Ibibazo n'ibigeragezo ni amahirwe y'umukristo kugira ngo agaragaze Imana. Semeni, haleluya. Ibibazo n'ibigeragezo ni amahirwe y'umukristo kugira ngo agaragaze Imana. So ndashaka kuganira n'umutima wawe mwene data, ndakubwira rino jambo ngo witakaze ibyiringiro, witakaze amaboko yo kwakira ingabire y'Imana. Rinda neza icyo wagabiwe, rinda neza icyo Imana yaguhaye. Muri wowe harimo ubutunzi bwinshi, muri wowe harimo umugambi w'Imana mugari cyane, harimo umugambi w'Imana muremure cyane. Hari uburyo wowe wiyizi, ariko hari n'ubundi buryo Imana ikuzi. So nubona bwa buryo wiyizi mugiye kunanirwa, senga Imana guhishurira uburyo ikuzimo, kubera ko hari ikigero Imana twizeramo twebwe tutazi, bigatuma twebwe tugera mu gihe kigoye tugatakaza ibyiringiro. Mwene data, reka nkubwire ngo Imana iri kumwe nawe, Imana iri hafi yawe. Naho amazi yahorera, ndashaka kukubwira ngo naho imisozi yatigiswa no guhindurwa kwayo, Imana iri mu ruhande rwawe. Nubwo abantu bakureka, never mind. Nubwo inshuti zakuvaho, never mind. Imana iri mu ruhande rwawe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo niba Uwiteka ari mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Zaburi kongera ikatubwira ngo birashoboka cyane yuko umuntu yarararira, ariko mu gitondo impundu zikavuga. So ndashaka kukubwira ngo ibyiringiro byawe nk'umukristo mu gihe kigoye ni ngombwa. Ukeneye kugumana bya byiringiro, ukeneye kugumana kwa kwizera, ukeneye kugumana ya Mana iri mu buzima bwawe. Yesu ashimwe bene data. Hari ijambo twakomeje kuvugaho, ndashaka kongera kurisobanuraho gatoya. Igihe kigoye cy'umukristo, abantu benshi bakunda kubyibazaho,
bagatekereza ko ari igihe cyo kubura icyo kurya no kwambara, igihe cyo kubura amafaranga. So ntabwo icyo ngicyo ari cyo gihe kigoye cy'umukristo. Igihe kigoye cy'umukristo ni iki? Ni igihe cy'imibereho yiwe ariko ishaka kumwambura rya zina. So niba uri mu buzima bushaka kukwambura izina ry'ubukristo, uri mu gihe kigoye cyane. Niba uri mu gihe utabasha gusenga ngo uhure n'Imana, niba uri mu gihe wumva udafite inyota yo gusenga, udafite inyota yo gushaka Imana, wumva utagikeneye gusubmitinga ubuzima bwawe ku Mana, uri mu gihe kigoye, uri mu gihe cyo kurwana, uri mu gihe cy'intambara. So ibyiringiro rero muri iki gihe nta kindi kibigufashamo, urasenga. Hari intambwe 3 zifasha umukristo kugira ngo adatakaza ibyiringiro. Ijambo rya mbere ni ugusenga. Iyo usenga, Imana ikomeza kuba hafi yawe, ukomeza kugira ubusabane n'Imana. Ijambo rya kabiri ni uguhamya, gutestifyinga, kuvuga imirimo y'Imana. Iyo ukomeza gusubiramo uvuga imirimo y'Imana, iyo ukomeza kubwira abantu ibitangaza Imana ikora mu buzima bwawe, iyo ukomeza kwibutsa abantu iby'Imana yagukoreye, iyo ukomeza kwibutsa umutima wawe ahantu Imana yagukuye, iyo ukomeje kwibuka intambwe Imana yagiye ikuzamuramo kugeza kuri iyi saha, ntabwo ushobora gutakaza ibyiringiro. Ijambo rya gatatu rishobora gutuma udatakaza ibyiringiro nta rindi, ni ukuba hafi y'abizera, kugirana ibiganiro n'abizera, kugirana connection, kugirana contact n'abakozi b'Imana, n'abakristo bagenzi bawe. Yesu ashimwe. Dukeneye ibyiringiro byuzuye mu mitima yacu. Dukeneye cyane cyane kwimika Imana, Imana ikaganza, ikajya hejuru y'ibintu byose mu buzima bwacu. Twasomye ijambo ry'Imana muri iki gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ibice 17 umurongo wa 7. Haravuga ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, hanyuma Uwiteka nawe akamubera ibyiringiro. So niba wizeye Uwiteka, ni intambwe ya mbere. Wamaze kugira bwa bushobozi, wamaze kugira ya maso akwereka ibitagaragara wowe ukayibona nk'ibigaragara. So nyuma yo kugira ya maso, nyuma yo kureba bya bindi rero, ukeneye n'amaboko, ukeneye no kwakira. Semene haleluya. Imana ikeneye yuko wakira ibyo yaguteguriye hatavuye muri kintu na kimwe. So Satani rero nawe akeneye yuko utakira ikintu na kimwe mu by'Imana yaguteguriye. So urumva rero twebwe turi hagati, turi mu buzima bwo kwakira no gutakaza. Kwakira no gutakaza. So iyo rero ugiye kwakira cyangwa se iyo ugiye gutakaza, akenshi biva mu mahitamo yawe, biva mu buryo wowe wabiharaniye. So muri ya mahitamo rero, niki kikubashisha guhitamo neza cyangwa guhitamo nabi? Ikikubashisha guhitamo neza ni ibyiringiro, ikikubashisha guhitamo nabi no gutakaza ibyiringiro. So ukeneye rero ibyiringiro mu buzima bwawe mwene data. Ukeneye kugira ibyiringiro bikubashisha kubona iby'Imana yavuze ku buzima bwawe. Ndashaka kukubwira ngo Imana iraruta uko wowe utekereza muri wowe. Imana iri hejuru y'ubuzima bwose. Imana iri hejuru y'ibikuri hejuru. Imana ivuze abantu baraceceka. So witinyishwa n'imiyaga, witinyishwa n'imisozi no guhindurwa kw'imisozi. Oya, ibyo ngibyo ntabwo bizabura ku buzima bwawe. Iteka ryose ubuzima bwawe buzasafaringa, buzababara. Uyu mubiri uzababara. Yobu yaravuze ngo umubiri wanjye numara kubora, nzabona Imana n'andi maso atarayangaya y'umubiri. Bwana sifiwe. Rero ntabwo twebwe ari twebwe tutazababara. Yesu ashimwe bene data. Ntabwo ari twebwe tuzareka kubabazwa, ntabwo ari twebwe tuzareka kubabara kubera ko twakiriye izina ry'umugabo ukomeye cyane. Oya. Ndashaka kukwibutsa yuko kubabara uzababara. Intambara zizakugeraho ari nyinshi. Uzangwa n'abantu batari bakeya. Ariko kandi hari n'abandi batari bake nabo bazagukunda. Reka rero iyo watakaje ibyiringiro mu buzima bwawe, hari ibindi bintu bitatu bibaho mu buzima bwawe bihora bituma ujya kure y'Imana. Iyo watakaje ibyiringiro, ikintu cya mbere uba mu buzima bwo kwiheba. Uba mu buzima bwo kwiheba. Ubona yuko nta mahirwe ugifite, ubona yuko nta buzima ugifite, ubona yuko nta hantu namwe ushobora kugera, kubera yuko watakaje ibyiringiro. Ijambo rya kabiri, uba mu buzima bwo kwiganyira. Kwiganyira
no kwiheba ni amagambo abiri asa nk'aho agiye gusa ariko atandukanye ku kantu gatoya. So kwiganyira ni cya gihe ibyo biri inyuma yo kwiheba. Kwiheba uba ugifitemo akantu kavuga ati birashoboka. Noneho kwiganyira ni ukubona yuko muri wowe harimo intege nkeya nyinshi kandi arizo ziri hejuru y'abandi. Kwiganyira bikwereka yuko wowe uri hasi y'abandi bantu bose, mbese inyuma yawe nta muntu uhari, ni wowe uhagaze inyuma mu murongo. So rero iyo utakaje ibyiringiro muri wowe mu buzima bwawe, ikintu cya mbere uba mu buzima bwo kwiheba, icya kabiri uba mu buzima bwo kwiganyira, ijambo rya gatatu uba mu buzima budafite icyerekezo, kuko icyerekezo tugihabwa n'ibyiringiro. Iyo dufite ibyiringiro duhora tugendera mu cyerekezo kiri muri twebwe. Icyo cyerekezo ni Kristo. Duhora twizeye yuko rya jambo Kristo yavuze ku buzima bwacu rizasohora, bigatuma rero duhora dushikamye, duhora duhagaze, duhora dukomeye. Twariye tutariye, twambaye tutambaye, dufite amafaranga tutayafite, twarwaye cyangwa turi bazima, igihe cyose turimo turagenda twibuka imirimo y'Imana mu buzima bwacu, twibuka rya jambo Imana yavuze mu buzima bwacu. Duhora duhagaze dufite imbaraga zo kwakira, twiteguye ku isaha n'isaha turi bwakira igitangaza cy'Imana. So ndaganira n'ubuzima bwawe rero mwere data, ndashaka kukubwira ko Imana iracyari hafi yawe. Imana iracyiteguye kugukoresha imirimo y'ubutwari. Imana iracyiteguye kugukoresha imirimo ikomeye cyane. Ndakugarurira Imana, umutima wawe ndawugarurira Imana, umutima wanjye nanjye ndawugarurira Imana, kugira ngo aho twatakaje ibyiringiro twongere kandi tubigarure imbere yayo, kugira ngo Imana twongere tuyigirire icyizere. Hari igihe ubuzima bwawe bitewe na circumstance runaka, bitewe na situation runaka, bitewe na place runaka, ubuzima bwawe hari igihe utakaza hope, hari igihe ubuzima bwawe utakaza ibyiringiro, ukumva nta n'impamvu yo kubaho, ukumva nta n'impamvu n'imwe yatuma uhagarara ngo ushime Imana. Ariko ndashaka kukwibutsa yuko ibyo wacamo byose, ibyo wavuga byose, n'ibyo wakora byose, Imana yishyira imbere, hanyuma nawe uyikurikire. Surrender your life, hereza ubuzima bwawe Imana. Never mind any situation, ibihe cyangwa se n'ahantu ntihakagukure mu bihe by'Imana, ntihakagutakarize icyizere cy'iby'Imana yakubwiye, cy'iby'Imana yavuze ku buzima bwawe. Rero mwene data, turi mu gihe kigoye, turi mu gihe kiruhije, mu gihe abakristo tunaniwe gutandukanya igihe cyiza n'igihe kibi. Twebwe natwe turashaka kurya tukaryama tugasinzira, turashaka kugenda nk'abandi tukambara nk'abandi, ariko dufite umuhamagaro utandukanye. Abantu benshi batekereza yuko umuhamagaro ukomeye cyane ari uwahawe abapasiteri n'abavugabutumwa cyangwa se n'abaririmbyi, hanyuma wa mukristo udafite umurimo umwe muri iyo itatu tuvuze, we agatekereza yuko ibyo yakora byose ni amahoro. Ndashaka kukubwira ngo imbere y'Imana umupasiteri n'umuvugabutumwa n'undi muntu uwo ari we wese, twese turangana. Gusa Imana igenda ishyiraho ubudahangarwa bitewe n'uko tugomba kuba muri organization igaragara. So kwitwa umukristo utari pasiteri ntabwo ari bwo burenganzira bwo gutakariza Imana icyizere cyangwa se bwo gukora ibyo ushatse. Oya, kwitwa umukristo birahagije kugira ngo ubashe kugaragaza Imana mu buzima bwawe, kugira ngo ubashe guhagarara, ibyiringiro bikurimo bibashe kuguhitisha, bibashe kukunyuza muri biriya bihe bigoye. Abantu benshi batekereza yuko kuba badakora imirimo runaka mu itorero ibemerera kugaragara imbere ari byo bishobora gutuma rimwe na rimwe birwanira cyangwa bagashaka inzira zishobora kubageza ku bisubizo bakeneye. Ariko ndashaka kukubwira ngo Imana iteka ryose iyo umaze kuyizera no kuyakira, hari isezerano riza ku buzima bwacu. Iyo tumaze kwakira Imana, hariho icyo bita specific cyangwa se specific promise na general promise. Specific promise ni isezerano ryawe ryihariye, hakabaho n'isezerano rusange. Isezerano rusange nuko twese twahawe umurage cyangwa se twese twahawe isezerano ryo kwakira ubugingo buhoraho. Ariko iri specific, iyo ngiyo ni general, iri specific rero ni yihe? Isezerano riri specific ni rya sezerano ryawe Imana ivuga ngo nzagukoresha A na B na C, nzagukoresha ino mirimo. Ibyo Imana izagukoresha bitandukanye n'ibyo Imana izankoresha. Ariko Imana ikeneye yuko ugira amaboko yo kwakira ya mirimo, kubera ko ibyo ukora, iyo byongeye ku byo nanjye nkora, dukora imirimo myinshi.
niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo abantu babiri bazaba ari cyangwa batatu nanjye nzaba ndi uwa kane. So aho uzaba uri, aho nzaba ndi, nusenga nanjye ngasenga, niwizera nanjye nkizera, niwemera ibyiringiro bikuzura mu mutima wawe nanjye bikuzura mu mutima wanjye, hazagaragara imirimo y'Imana ikomeye cyane. So Satani rero ntakwibe, Satani ntagutinyisha, ntakwereke yuko udafite icyo umaze, ntakwereke yuko uri umunyantege nkeya. Erega n'ubusanzwe ntabwo uri igitangaza, ariko kubera ko muri wowe harimo igitangaza, ndashaka kukubwira ngo you have to stand still. Ugomba guhagarara udatinya, ugomba guhagarara udafite ubwoba, ugomba guhagarara ushize amanga. Yesu ashimwe. Witinya, wikurwa umutima n'ibyo ureba. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo nicyo gituma tutazatinya naho isi yahinduka, naho imisozi yakurwa hayi ikajya imuhengeri, ntabwo tugomba gutinya. Dukeneye ibyiringiro mu buzima bwacu, dukeneye imbaraga zitubashisha guhagarara ku musozi w'Imana idushakaho. Habakuki yaranditse aravuga ngo nzahagarara ku musozi ngo ndindire isezerano ry'Imana, kubera yuko Imana ntabwo ari umuntu ngo yibeshye, icyo yavuze izagisoza. Hagarara ku munara wawe, hagarara aho Imana igushaka, hagarara aho Imana yakubwiye, niyo izagusanga. Imana ntabwo izagusanga aho wowe wagiye, Imana izagusanga aho yagusize. So umusozi wawe runaka niba ari uwo kubwiriza, hagarara kuri uwo musozi, Imana izahagusanga ikugirire neza. Niba Imana yaragwaye kwigisha, genda wigishe. Niba Imana yaragwaye gufasha, genda ufashe n'umutima wawe wose. So icyo Imana yagwaye cyose, umutima wawe ntukagucira urubanza ngo kubera ko utabwiriza, kubera ko utaririmba, kubera ko udakora protokoli, kubera ko udakora iki ngiki. Reka nkubwire ko abakora protokoli nibyo bahamagariwe, abaririmba nibyo bahamagariwe, ababwiriza nibyo bahamagariwe, nawe hari icyo wahamagariwe. So rero ibyiringiro ni amaboko agushoboza kwakira cya kindi wahamagariwe, ukagihagararamo, ukakigenderamo, ukagituramo, ukakicaramo. Iyo rero utakaje ibyiringiro, uba utakaje ubuzima bwawe, uba utakaje umugisha w'Imana ku buzima bwawe. So ndashaka kukubwira rero, hagarara ntutinye, hagarara ntukurwe umutima n'ibyo ureba. Ibihe bikomeye biri ku buzima bwawe, ibihe bikomeye urimo uracamo, ibihe birunje umutima wawe urimo uracamo, ndashaka kukubwira ngo nta kindi kizagufasha kubihagararamo neza no kubicamo no kubyambuka, kereka gusa gutunga ibyiringiro mu buzima bwawe. Mwene data, iri jambo Imana yari guteguriye kugira ngo hagire ibindi yongera kubaka mu buzima bwawe. Rero reka Imana ikomeze kukubaka kandi ikomeze kukugeza ku kigero cyayo, ndetse nawe ugaragaza uruhare rwawe. Ntabwo Imana izakora ibintu byose mu buzima bwawe. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo tera intambwe imwe, hanyuma nanjye ndatera 99. So intambwe imwe rero usabwa ni iyihe? Ni wa mwanya wo gutekereza yuko ibyo bihe bikugoye atari ibihe byo kukwica, ahubwo ari ibihe byo kugaragaza Imana. So bikakwereka yuko muri ya situation harimo Imana, bikaguhesha guhagarara. So mwene data, Imana iguhereza umugisha. Ndashaka kukubwira ngo witakaza ibyiringiro, witakaza kwizera, witakaza icyo wahawe n'Imana. Imana iri ku buzima bwawe, Imana iri kumwe nawe. So dukeneye rero ibyiringiro mu gihe kigoye nk'abakristo. Dukeneye guhora twiteguye yuko Imana hari ikigiye gushumbusha ubuzima bwacu. Aho waba uri hose, situation waba urimo zose, Imana irazizi. So uyu munsi ndaganiriza umutima wawe, uyu munsi ndakubwira ngo Imana ntabwo yagutereranye, Imana iracyari hafi yawe. Imana ni umubyeyi, natwe turi abana bayo. Umukozi w'Imana Theo yararirimbye aravuga ngo tuzajya tuvuga ngo urera, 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 twongere ngo uri rubasha, uri rubasha, tuzajya tukwita umubyeyi, uri umubyeyi, kuko natwe turi abana bawe, kandi bwite ntituri ibibyarirano. Tuzajya tuvuga ngo urera, twongere kandi tuvuge ngo uri rubasha, tuzajya tukwita umubyeyi, kuko natwe turi abana bawe.
hanyuma yongeraho ijambo aravuga ngo ntabwo turi ibibyarerano. Reka mbabwire ibyiringiro dufite nuko turi abana imbere ya data. So reka nkwibutse yuko nta kindi kintu kizaguhesha guhagarara no gukomera mu rugo kwa data. Yesu yaravuze ngo ntabwo mbasize nk'imfubyi, ngiye kwa data, ngiye kubategurira aho muzaba, aho nzaba namwe niho muzaba, kandi iyo hataba amazu mba mbabwiye yuko ngiye kuyategura cyangwa se tugiye kuyashaka. Ariko ndashaka kukubwira yuko aho tuzatura harateguye, mu rugo kwa data hari amazu. Rero witinyishwa n'aka kabazo gatoya, witinyishwa n'ibi bihe bikugoye mwene data. Hagarara ukomere, hagarara ushikame, ntutakaze ibyiringiro. Imana izakugirira neza, Imana izubaka ubuzima bwawe, Imana izakuzamura mu gihe gikwiye. Igihe cy'Imana nikigera ku buzima bwawe, ubuzima bwawe buzahinduka, abantu bazabibona. Ntabwo ari ngombwa yuko uzajya kwipublicita, ntabwo ari ngombwa yuko uzajya kwibwira abantu bazamenya yuko Imana yatashye iwawe. Reka dusenge, hanyuma Imana ikomeze kukugirira neza. Soresha kuri iri jambo. Wibuke Zakayo ari umunsi Yesu yari arimo aragenda, Zakayo amenya ko ari bucaho ngaho. Hanyuma kubera ko nta bushobozi bundi yari afite, ariko yari yarizeye, yumvaga amakuru yiwe aramwizera. Hanyuma rero atangira etape yo kurwana kugira ngo azamwakire, azatahe iwiwe. Uwo munsi rero kubera ko Zakayo yari afite ikibazo cy'uburebure, abona ntabwo ari bubone uburyo ari bumubone. Aravuga ngo reka nigira inama, reka ngende nzamuke kiriya giti, njyewe ngihagararemo, ahari nanjye nahaca ndamubona. Kubera yuko Zakayo yari azi ikibazo yari afite. Ese uyu munsi ikibazo ufite urakizi? Numara kumenya ikibazo ufite, uzamuke hejuru urira igiti, Yesu araza kugusangayo, Yesu araza kukubona, Yesu araza kuguhumuriza, Yesu araza kugukomeza. Reka dusenge, hanyuma ukomere, ntucike intege, ntukurwe umutima n'ibyo bihe. Haracyari ibyiringiro yuko igiti iyo gitemwe cyongera kigashibuka. Abiringira Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Ibyiringiro byacu rero ninde? Ibyiringiro byacu ni Kristo, niwe banze ryo kwizerwa, niwe buye rizima ryanzwe n'abubatsi, ariko imbere y'Imana ryaratoranijwe. Mwami Yesu, turagushimiye, dushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe, dushimiye umugambi wawe mwiza, dushimiye imbaraga zawe ku buzima bwacu. Uturinda buri munsi imitego ya Satani, uturinda ntacyo dutanze, uri Imana y'agakiza ibihe byose. Dusengeye buri mukristo, dusengeye bene data, dusengeye buri muntu wese ahari Mwami Yesu, kugira ngo umugenderere muri biriya bihe bigoye, umubere igisubizo. Ni wowe gisubizo, ni wowe wenyine ushobora kudufata, ni wowe wenyine ushobora kutwomora, ni wowe wenyine ushobora kudukiza ibisebe bikomeye biri mu mitima yacu, biri mu buzima bwacu. Sengeye bene data, sengeye abakozi b'Imana, sengeye abadukurikiranye bari mu mahanga atandukanye, kugira ngo ukomeze Mwami Imana kubagirira neza. Ngaho tubera ibyiringiro, wowe udukomeze kandi ukomeze imitima yacu, kugira ngo dukomeze kugendera mu kuri kw'ijambo ryawe no kubana nawe. Dukomeze kubera iyi si urumuri n'umunyu, dukomeze gukora ubushake bwawe bwuzuye. Urakoze Mwami Yesu yuko hari imbaga y'ubugingo bwinshi ubashe kuzahura. Izina ryawe riganze, izina ryawe rishyirwe hejuru, kubwa Kristo Umwami wacu. Amen. Imana ibahereze umugisha. Yesu abagirire neza. Yesu ari kumwe namwe, ntimutinye kandi ntimukuke umutima. Birashoboka yuko uyu munsi urimo urarira, ariko ejo impundu zizavuga. Imana rero ikugirire neza mwene data, kubwo kwakira ijambo ry'Imana, kubwo kongera kugaruka mu murongo, kubwo guca bugufi no gusenga. Murakoze cyane. Amahoro y'Imana abane namwe. Amen.